Agafilime yacu tugahereye ahangaha, dutangira nyine umusore wari asigaye mu rugo rwa mukuru we, agatangira ikajya atera akabariro k'umugore wa mukuru we. Undebere, nuko umugore wa mukuru we nawe yari yaramwizihiwe kubera ko mukuru we yari yarigiye imahanga, ahasiga uyu murumuna we n'umuzamu buri kuri geti ya. Nuko buri gihe yarazaga agatera akabariro nk'ibisanzwe mu cyumba cya mukuru we. Undebere, nuko muri ako kanya umuzamu yari akinguye arababona. Undebere agafilime ukuntu gatangiye kanakomeza. Mu kubabona, umuzamu yaratunguwe, ntabwo yari azi ko murumuna we w'umugabo we yaba ari we umusambanya. Yo mu kureba yaravuze ati: "Ibi ni ibiki?" Umugore aramubwira ati: "Ese ni iki kibaye?" Umuzamu aravuga ati: "Nta n'isoni, ugasamba ukaryamana na murumuna w'umugabo wawe? Uko se ni ukwihesha agaciro cyangwa se ni iki?" Yo umukobwa aramubwira ati: "Ntacyo bikureba, ariko uyu ni murumuna w'umugabo wanjye, nawe ni umugabo mugenzi we." Yo umuzamu yaravuze ati: "Mabuja, ibi bintu ntabwo mbyizeye. Ni gute umugabo yajya imahanga, wowe ukaza kuryamana na murumuna we? Urumva ibi bintu ari byiza? Urumva se ari ikihe cyubahiro wihaye? Mbega ibi birambabaje, njye sinari mbizi, nihitiraga numva murimo muragundagurana, bituma nza gukingura ngo ndebe." Yo nuko uyu muzamu aravuga ati: "Wowe nta n'isoni ugira kuri mukuru wawe ukurihirira amashuri, ukwitaho?" Umusore aramuga ati: "Ah, tugenda sha, uyu ni umugore wa mukuru wanjye, ntabwo ari umugore wa mukuru wawe." Uyu mugore aramubwira ati: "Zamu, ndavuze ngo nsohokera mu cyumba aka kanya. Ubu nyibivuga nkubona usohoka muri iki cyumba. Ndakubwiye ngo nsohokera mu cyumba, nta bintu byinshi nshaka kuvugana nawe." Yo ati: "Cyangwa ntabwo uri kumva ururimi? Mvuge mu Cyongereza, mu Gifaransa, mvuge mu Giswahili kugira ngo ubyumve?" Umugabo uri aha muzamu yari yatunguwe, yabwiye umuhungu ati: "Sha," ati, "nta n'isoni," ati: "Buretse." Umuzamu yaratunguwe, byaranamubabaje kubona bosi we murumuna amuca inyuma. Yo kandi azi ko yasize umuntu mu nzu. Yaramubwiye ati: "Sha," ati, "komeza, komeza, ariko ingaruka zawe uzazibona. Ibi ngibi ndakwizeza ko uzabyishyura wowe." Nuko umuzamu yararakaye cyane n'umujinya mwinshi, ariko nta kintu yari bukore. Yeah. Umugore uriya nawe akomeza abirebesha ijisho, yari yarikundiye murumuna w'umugabo. Umugabo yari agiye imahanga, nuko murumuna w'umugabo amusigarira ku rugo, akajya akora n'akazi ko mu buriri. Yo ndebera abavandimwe b'iyi minsi. Nuko umugabo aramubwira ati: "Shati, komeza ugire sha, turiya muzamu ntakagutera ubwoba, aha ni iwanjye, ntabwo uriya muzamu anyobora." Nuko muri ako kanya umusore yarangije ibyo yakoraga arasohoka. Nuko mu gusohoka asohoka afunga lisani, asanga umuzamu ahagaze ahangaha yamutegereje. Aramubwira ati: "Shati, nta n'isoni wagipetiwe," ati, "wowe ukuze nkureba ejo bundi, none nta n'isoni muraca inyuma mukuru wawe," ati, "usi ni isomo nyabaki?" Ati: "Ibi bintu ukoreye mukuru wawe," ati, "nizere ko utazigera unabyibagirwa mu buzima." Ati: "Ubu ngubu ibaze ko amashuri yose niwe ukurihirira, hirya no hino aragutembereza, ariko ukaza ukamugira ku mugore, nta n'isoni, kandi yaragusize mu rugo nk'umuvandimwe we." Ati: "Ibi bintu ugomba kuba wabyishyura." Ati: "Noneho urahita usubira mu cyaro." Umuhungu uri aha yararebye abura icyo avuga. Umuzamu arakomeza aramubwira ati: "Mva nkubwire," ati, "bosi nagera aha ngaha nzahita amubwira ibyo ukorera umugore we, kandi nizeye ko azahita akwirukana." Umusore aramubwira ati: "None se ubwo nuramuka uvuze ukavugira ubusa?" Ati: "Mukuru wanjye aranyizera, ibyo uzavuga rero nk'umuzamu ntabwo azabyumva." Umuzamu aramubwira ati: "Ye," ati, "mukuru wawe arakwizera, njyewe nyizera kurenza uko akwizera. Rero niba utanabizi, kuko ikintu umubwiye cyose ntabwo mukuru wawe ajya angisha impaka cyangwa ngo ahakane. Ibi bintu byose byaha aba yarabinshinze ngo njye mbikontorora." Umusore aramubwira ati: "Sha, turibeshya, wowe uri umuzamu, uzaguma uhanagura amapantaro n'imyenda yacu." Iyo ndebere, ati: "Ndi umuzamu, ariko ndi umuzamu wihesha agaciro, ndi umuzamu uzi kubana n'abantu, ndi umuzamu uzi ikibazo cyanjye nkamenya uko nyitwaramo, ntabwo meze nkawe w'ikigoryi." Iyo ndebera agafilimi. Nuko umusore aramubwira ati: "Kuba ndi ikigoryi se, kuba ndyamanye n'umugore wa mukuru wanjye ni icyaha?" Ati: "Ikibi ni uko naba njya hanze kuryamana n'abandi." Ati: "Ufunge uwo mudomo wawe." Ati: "Ushobora no kuzabura akazi uramutse witwaye nabi." Nuko umuzamu aramubwira ati: "Njye mbura akazi ugira ngo nta honyine nakora se? Ati: icyo nkubwira cyo, tegereza urebe, njye nzi ko nzabibwira mukuru wawe." Nuko umuzamu nawe akomeje amubwira ati: "Weho ibyo wakora byose nzabivuga." Umusore aramubwira ati: "Nubivuga se bikagira ntibigire icyo bitwara, uzankoraho iki?" Nuko muri ako kanya wa mugore yaraje. Nuko mu kuza asanga barimo baratoreka, baravuze ati: "Zamuwe, nari nanakubuze, se muri ahangaha?" Yo yigize nkaho nta cyabaye, ariko umusore urahawe afite amasonisoni. Nuko Zamu nawe byamutunguye ibintu yabonye, ntabwo yari azi ko uyu mugore yaca inyuma umugabo we. Yo noneho kuri murumuna we, umusore uraha yari afite amasonisoni, afite ibimwaro. Nuko umugore araza, ageze ahangaha aravuga ati: "Zamu, tumva nkubwire." Yo ndebera agafilimi ukuntu gatangiye kanakomeza. Ati: "Zamu, genda ujye kuri butike hariya hirya unzanire amazi yo kunywa, dore amazi yadushiranye mu nzu ntayarimo." Ati: "Nyaruka kandi uze kubanguka," ati "kuko ndumva inyota imereye nabi." Yo ndebere, umuzamu yaratunguwe, ikirumuna cya bosi nacyo kiraseka ariko kireba Zamu. Nuko Zamu aravuga ati: "Njyewe watumye uyu murumuna wa bosi se, ngiye ko bampaye inshingano zo kurinda hano gusa n'ahantu ngomba kujya, ndamutse ngiye hakagira icyangirika ko ari ngiye wakiriha mabija?" Nuko umugambwe ati: "Njyewe urashaka kunsuzugura nta n'isoni? Niba nkubwiye ikintu ugomba kucyumva nk'uko nyikubwiye, ukankorera ibyo nkutumye. Ntabwo njyewe ndi umuntu ukubwira ikintu ntakitekereje. Ugenda unzanire amazi, nta kindi nshaka kuvugana nawe." Zamu aravuga ati: "Ariko mabuja, wakarebye neza, kuko njyewe ntabwo mu kazi mwampaye ako karimo." Umugore aravuga ati: "Mva nkubwire," ati "nzanira amazi vuba bitarenze ahubwo umunota umwe," ati "kuko mfite icyaka, ntabwo mperuka kunywa amazi, amazi yashize." Ati: "Kandi uko mbikubwiye uba ari nako ubikora. Niba wubaha bosi wawe, ugomba no kubaha umugore we." Iyo nuko murumuna wa bosi yamubwira ati: "Rega uri Zamu kandi uri n'umukozi, ntabwo ugomba kubyiyambura." Ati: "Ntabwo ugomba kubyiyambura, uri izamu ukaba n'umukozi." Nuko umuzamu aragenda, ati: "Shati, reka ngende, ariko ndakubwira ko ibintu ntabwo uzabicika, ntabwo uzabivamo amahoro uko wakwigira kose." Nuko murumuna wa bosi nuko yasigaye ahangaha areba Zamu uko arenga, ati: "We komeza ugende, ahubwo reka nze nongere ngende tujye kongera tibiryoha bisangiwe." Nuko barakwereka umukozi nanone yari amaze kuva ku mugore wa mukuru we, arimo arambara neza, urabona ibyokere byamurenze, amazi yaguye. Nuko umugore aramubwira ati: "Sha, wakoze uyu munsi, wankoreye neza." Murumuna wa bosi nawe aravuga ati: "Kuva nabaho uyu munsi nibwo nishimye mu buzima," ati "ntabwo naherukaga kwishima." Yo dore ukuntu barebana amaraso matoya, ndebera agafilime karaha. Nuko Zamu yaraje mu kwiha hano asanga harimo murumuna wa bosi, umugore wa murumuna wa bosi, abona amazi yamurenze n'iki. Nuko umugore wa bosi mu kureba Zamu arongera arababwira ati: "Ariko se koko n'ubu mwongeye, nta n'isoni? Ubu se muzagarukiraho ibi, muzabyigira mpaka igihe kingana iki?" Yo ti koko nta n'isoni, niba wakoze ikosa rimwe urongera ukarisubira ku mugore wa bosi wawe. Ati: "Ariko ibyo bikurebaho iki sha Zamu? Ko ari umugore wa bosi wanjye, ari umugore wa famille, ibyo bikurebaho iki ku buryo wakuri gutoreka uzana utugambo hirya no hino?" Zamu aramubwira ati: "Erega nubwo ari umugore wawe wa mukuru wawe, ntabwo ari umugore wawe. Uyu ntabwo ari umugore wa famille, uyu ni umugore wa mukuru wawe, ntabwo ari umugore wawe. Rero ikintu ugomba kumenya cyo, ugomba gutana ukubiri n'umugore wa mukuru wawe, kuko njyewe nindamuka nsaze neza nzahita nkushwanya gusa, kubera ko mukuru wawe aranyizera cyane, azi ko nta kintu cyakangirika hano muri uru rugo mari. Ubwo rero nureba nabi njyewe ntakemera nkanarwana nawe cyangwa akazi nkagahara, aho kugira ngo ukomeze nkubone uca inyuma mukuru wawe, kandi nta kintu na kimwe yigeze abasha kuba yakwima, kuko abantu ntago mushima, muri inashima pe." Nuko murumuna w'umugabo aravuga ati: "Ariko Zamu, wahise kuri gunsakuriza utwo tugambo twawe hano, ndi ko ari mu cyumba cya mukuru wanjye, ni mu cyumba cy'umuvandimwe wawe." Zamu aravuga ati: "Reka nkubwire ariko shawe, ibyo wigira njyewe nawe nshobora kuzasekurana nawe umunsi umwe." Zamu yararakaye cyane kuko yabonaga ko bosi bari kumuca inyuma, kandi bosi ari umwana mwiza witonda. Nuko umugore aramubwira ati: "Ko se niki kibaye? Uyu ko ari murumuna w'umugabo wanjye, hari ubwo ari undi muntu wo hanze nagiye guhura nawe basi ngo ube ariho uhera uvuga ubugambo nk'ubwo bwose? Ndavuze ngo rero gabanya amagambo kandi unansohokere mu cyumba." Nuko ndavuze ngo nsohokera mu cyumba nonaha. Ati: "Reka reka, ntabwo ibyo byo nabikora, ntabwo nasohoka muri iki cyumba natabonanye n'uwo murumuna wa bosi, kuko buri gihe ndabona yarakumenyereye, yakugize umugore we, kandi naho muhuriye ntabwo nsohoka ahangaha." Umuzamu yanze gusohoka mu cyumba. Murumuna wa bosi avuga ngo: "None se ngo urashaka iki? Ngo urashaka kubonana nanjye? Urashaka kubonana nanjye? Urumva wakishita kuri njyewe wa mugabo we Zamu, ko nta mbaraga wogira? Njye nawe ukubita igipfunsi kimwe ugahita witaba Imana, nta n'isoni." Nuko uyu mugore wa boss aravuga ati: "Ariko se gute mwarwana?" Ati: "Mva nkubwize ukuri, we ntago wandenza amavi." Agafilime kacu kasa nkaho kari kugana ku musozo, ariko Zamu yamabwira uyu musore ngo naze barwane, amwereke ko atagomba gukomeza aca inyuma mukuru we, kandi yuko niyongera no kubikora bazajya mu isya, bazarwana. Nuko aramubwira ati: "We haguruka tutikurane, ndebe urusha uwundi imbaraga, niho nemera nkajya nkwihorera ukajya kononera mukuru wawe." Ati: "Njye ntabwo mva ahangaha tutarwanye." Abari aha baratunguwe, ati: "Koko Zamu, uzi kuri sérieux, urashaka kurwana nanjye?" Zamu ati: "Ngwino njye dukubitane, turebe umuntu ufite imbaraga." Uyu musore avuga ati: "Ngenda gukubita igipfunsi kimwe, kandi ndakubwiza ukuri yuko uhita witaba Imana." Zamu ati: "Ariko sha," ati: "Ngwino," ati: "Igipfunsi kimwe, ngwino hano duterane." Nuko umugore uraha yaratunguwe no kubona Zamu abahutse ashaka kurwana na murumuna w'umugabo we. Nuko uyu mugabo aramubwira ati: "Ariko bite byawe, ko numva usigaye unsuzugura hano muri urugo, ninde uyoboye?" Zamu aramubwira ati: "Ntabwo ukiyoboye," ati: "kubera ko witesheje agaciro. Ndashaka kurwana na murumuna wa boss, nkamwereka ko ibyo bintu aba arimo atari byo, yigira umuntu w'umusore urenze, kandi n'umwana yavutse ejo mureba." Iyo ndebere agafilime kari aha. Nuko barahagutse, ati: "Ariko shati, ngwino dutikurane, ngwino dukubitane." Bose barimo baragira gute? Barimo barapfa ubusa. Nuko yamukubise, baracakiranye, muri ako kanya amukubita umutwe neza, ahita yuma. Agafilime kacu ntakagarukiye.